Ntabwo nabyemera. Sasa huyu Ntabwo nabyemera. Reka, reka, reka. Kumbe mjini njo na akili tu, utapiga hela. Na funda alivyo na dharau. Sasa sijui Oye, Meze bite? Ni sawa viye. Komera, komera. Komera cyane. Meze neza. Sha, warakuze sha. Ndavanye mu God have mercy upon us. Ni ukuri mweruka kera. Duherukana kera. Reka reka. Ubu ndavanye mukuru. Ese umuguno wimutse ko mbona umukandara mwizosi? Nabonye aribyo biri kunshimisha. Oya, jya witonda kuko ibi ngibi bashobora kukuniga ugiye nko mu muhanda. Ah, ni musaza nawe, ni nguko nawe bino babikuniga. Iyi ni karuvati y'abakene. Yino ni oya, ni jyabatire. Reka tubyihorere, ndashaka indaya. Oya, inda. Ushaka? Ndashaka indaya yo kugira nyine ya yindi nyine yo kwisangira. Ndi basa ubwo narige ndetse bijye uri sérieux. Maranye umushyuhe igihe. Ndashaka indaya nyine. Ah, bijye uri sérieux se? Mva yewe, ndiye ndi sérieux. Ndi wumva nari nanjoje, nari meze nabi. Ubwo Bo noneho ngufitiye ikiraya ciza. Ubwo se? Giteranye, giteye neza ku buryo nawe ubwawe n'ubu kiryamyeho. Aho ngaho hahandi ndi buryane nkahita nsinzira. Mama yangu. Umva nyine ibintu ari ubunyunyuzi. Tuje mu biciro rero sasa. Cyo kira hano. Tugiye ikibazo cy'amafaranga, nagurishije inka. Wagigurishije? Numva nshaka gusambana. Hari muri 1944 nibwo naguze indaya, ndyamye iwayo mpita mpfirayo. Uhita upfirayo? Hashize iminsi 3 ndazuka, ubu nazutse nka Yesu. Tora mama da. Guca barapfuye urazuka. Narapfuye ndazuka, gikuzimu mpura na Satani, ndamuzirika, ndamumanura, ndamuzirika. Urumva ndangije ndavuga ngo pole pole, utagutagu nasize muboshye, araboshye. Mbega izo mbaraga nta nizo kwa Satani pe. Noneho ikinyundo yakoreshaga acura abagore nahise nyizibukana, niyo mpamvu Sawa rero, kambe ngiye agenda ukoranaga nabo kwa Satani. Oya, nawe yokoze reka. Ariko nyuma yaho nyine warihanye, tuja mu rusengero rw'Imana uratura urihana. Nagiye mu rusengero ndabwiriza abagore bose, ndababwira ati ninjye pasiteri wahesheje abagore bose umugisha na Yezu umwana wa byasingizwe. Amen. Ninjye murongozi wa mbere muri Mbo aka gace. Amen, rero tuje mu gikorwa nyamukuru. Nta kibazo ibyo byo wagiyemo ngo warapfuye urazuka, nta kibazo, na Yesu turabyizeye yarapfuye arazuka, ibyo ni ibikureba. Kuva waragiye mu rusengero ukihana, tugiye gukorana. Ngufitiye indaya nziza rero. Yego, iyo ngiyo. Akavansi hano nziza nziza, y'uraryamaho ukaja uragira ngo uri kuri matara ya double y'300,000. Kabiri kangahe mwishyura mbere? Uranca ngahe? Hajya cagendo wagambaye mbere? Hapi. Wagambaye nyuma? Banza ni indaya ndakwishyura, kandi unashake n'iyawe mugurire indaya. Urangurira indaya? Yakugurira indaya. Bivuze ngo njyewe uranyishura, nanje ungurira iyanjye. Mugurire n'iyawe. Yo turagira. Turi inshuti rega. Bo gabanya ku maseka, gabanya ku maseka, ibyishimo byo ndi kukubibona ko biri kugusya. Ibyishimo biri kugusya cyane. Biri kunsya. Cyane pe, nanjye nabibonye. Mbo noneho kanze ngende. Utubango. Ubwo nagenda sinagusanga aha. Uranza nagenda se nayibonye? Nawe ndo wagenda utayibonye. Aho murajyamanira? Aho murajyamanira wahateguye ariko? Si ukugenda nkishyura rogi ya Mbese 5. njyewe ninyikuzanira, ibindi murabyimenyera. Turabyimenyera, nawe ndakwishyura ya nkugurire n'indaya. Icya mbere ni uko nguzanira indaya. Yego. Ubwo nzana ibiri. Uzane ebyiri, ni iyawe. Iyanjye ni iyawe. Cyangwa uyarye cyangwa uyabike uzayakoreshe. Oya, njyewe akanje uragamba nonjaga mu ndaya. Ntaribi. Kubera wowe wabona umugore wawe yarapfuye, njyewe ndo nari nagerageza. Twe n'uburoro gapfupfutse wanyana imbwa gatumbura unero kabyimba gahombana umusaya kanyungute dedeti wa gicucu we cucura. Iyo ubwo turakorana n'ibyo bitutsi byo. Gakorane n'amabuye, gakorane n'irimbi, gakorane n'irimbi bambobo we. Wewe jewe ibintu mubwira njyewe ni sérieux, ntabwo nakubesha. Ntibiba ari bimwe byawe. Oya. Niba ari bimwe byawe by'ubugoryi ujya umbeshya, ahubwo mbwira bimeze bite nyine? Nyine jewe nakuboneye igisore kimeze neza gifite amafaranga, jewe arambwiye ngo arambemba bishimishije, n'uwo barahuza aramuhemba bishimishije, ubwo nuva nimujyamana urahembwa menshi. Afite amafaranga? Yewe, ndagatora mamata aha, no muri uru Rwanda nta muntu umurenze mu mafaranga. Umbabarire, sinsanga ari bya bindi byawe. Oya pe, ntabwo Kuko nsanze ari bya bindi byawe, nakurira. Eh, wanyurira. Oya da, kunyurira niba bijemo, ujya humura, ariko ni ibintu byizewe, ni ibintu byizewe, njyewe ntabwo nakubesha. Tugende. Tugende. Ah. Ayo, ako wajya ugenda neza, muhirimbiriwe, taka wagira ngo unyice. Tugende wane, dukomeze. Nyine tuje hehe kandi twahageze? Mugiye? Uyu niwe wambwiraga. Yego. Ni ngewe, ngwino cyane, ngwino nkukubite Wija kure. Icyumvirizo. Wija kure. Vayo. Uyu nguyu wambwiraga. Mbese we si umuntu? Njye sindi umuntu. Cya mbere si amafaranga ko Ni wowe utumye muba mushaka. umuntu muri buryamane. Eh, njye ndashaka Uwo indaya. nguwo ni uwo nguwo. Wowe. Eh, jewe nyine, jewe ndashaka kugusasanura, nkagukubita icyumviro ye. Mbemba rero, mbemba. Eh. Uretse gato, uretse guhembesha. Eh. Ubu wowe irebe, mbabara wirebe, warora utangwaho. Ye. Urabona wowe utangwa hejuru, mana we. Ako. Nibazaga umuntu muzima wandangira wowe. Hasi ubu ngenda umupfu njyewe. Ubona yarapfuye. Njyewe narapfuye. Uza Njyewe. gupfa birengeje Aho ibi waba ngibi n'ibi. warapfuye si handi wazutse? Eh, handi nazutse. Eh, we yarapfuye, arazuka. Hagarara. Njyewe ndashaka kumbera Ngaho mbabara, indaya. ubanze unyitegereze. Yego. Nurangiza urebe n'uyu musaza, umbwire niba udashaka ko bamfunga, umusaza udashaka ko bamfunga. Indi ariko njyewe ako. Mbese si amafaranga muba Uzi mushaka? kunsuzugura njyewe? Njyewe ugira ute? Tugende nkwere. Genda kagende bukwirireho. Ndagufata ku ngufu. Mana, n'uyu mana, nturebe ibintu ujya unkorera none cyakora none. Ngaho nkubwire. Ubu nkawe koko. Ntunyinishe unzanira indaya ya fake, njye nanyweye Viagra. Ese iyi ni iya fake kandi inda ya nyayo? Kararuganye ya kigoryi, ubundi uyu niwo wari uje kunyereka. Ndakubaza, urampa ntuma? Ntabwo nguha, urashaka kungwa hejuru Tora wowe. mama ta. Wowe urashaka kungwa hejuru, gira gutya turebe uko kameze. Si byiza, si du. Ewe. Ntaguma. Gahabwa ivu. Nshakira indi sha, katari amagara bajya guhaha ku n'umuntu isoko. warundangiye kweri. Ako mwumvikane. Nanjye nazamutse nashyushye. Twumvikane nagize- kuri make, ubundi nkubabure cyangwa nguhe na menshi, ushaka angahe? Yego. Nibura nimba ushaka ko nanapfa, impfe uyafite. Aha, eh, ushaka ngahe? Ufite 500,000? Eh, 500. Njye nagurishije inka za miliyoni, ndaguha 400,000. Mubabure. 500,000. Umva se atarimo neza. Ndayaguha. Yego. Wowe genda ufate 50,000. Ihe, ndabifata he? Eh. Eh, mbifate gambe cyangwa ugashire no kuri telefone menye ngo ndagajanye. Ndebere. Mumera 50,000, ndaza Njyewe kuyaguha. muguhera 50,000, uyu muntu ni muzima. Ndayaguha tumaze kubikora nyine. Gakorerwa inkono ishyushye gahambirwa. Njyewe urayama ngutangira amafaranga, urayama maze gukorana Uzajya ikibazo. umenya kurinda. Ubu wowe urishyura kararuganye. Ufata neza umukiriya. Ubundi Sha. iki gisaza kimeze gutya. Genda, Ubundi toka. ubundi byose niwe wabiteye. Doka. Ariko rero nawe cisha. Ntunkange we, amafaranga yanjye. Nanjye ntunkange n'icyanjye. Tugenda dusambane wowe. Gasambane n'imisambi. Kandi ndagufata. Ibeshye. Eh? Ibeshye, ushobora kuba wanyobeyeho, nakuzirika nkakuzingaza. Uzingane, njye nize karate sha, jya publikasi yo ku ichi taichi taekwondo yuburi, urumva utari kuza njye ya. Ubu uyu niwe muntu wandangiye. Rero imbaraga mfite. Njyewe urananoroshye se? Njyewe nigeze kujya mu ishuri rimwe na Bruce. Ngorata. Eh, Ngambemba musigare muri. Aguhe 50,000, ndaza kuyaguha. Basengane. Saza, mana yanjye, ubu nk'uyu uyu Ikibazo ni Andika umusaza note. cyangwa ikibazo ni amafaranga gushaka? Andika nimero Indaya ndabazi. mwishyure. Mubanzaga mwikomeza. Andika nimero mwishyure mbere. Iyo telefone iguza angahe? 500,000. Reba phone ejya afite, uri kubona atari- Oya, ndekera phone, shyiramo, zana hano nguhe amafaranga. Reka telefone. Andika umbaze kode. Yego, Nayo rata. ndayishyiriramo. Eh, nayo uyishyiriramo he? Nde wumva. Urampa nshyiremo kode. Wumva. Soni. Shyiramo kode. Mwishyure mbere. Shyiramo, reka turebe ko Zana hano, vana Ububaya igisura. bwanje, musigare murabyumvikana. Ibi miliyoni n'500,000, iyo twavuganye 500,000. Umbwe kunshyiramo ayo Mubisubiremo. ushatse. Inde shyiramo aya mafaranga se, njyewe unyara ikivu. Nze mu mbembe, nje ndi kugenda. Kanyara ico nawe. Shyiramo inuze, shyiramo Sabura, umubare murabikora. w'amafaranga ngezeho. Noneho wowe ndayaguha nyuma, shyiramo iyawe rata, ubundi nkwishyure 50,000. Ndayaguha nyuma ndebe ko utankurikiye. Uretse. Indi ugukurikira. Wowe. Utayambereye hano nta twajyana. Ndakurahiye, urankurikira. Muraryamana mwarakaye. Urankurikira. Njyewe se niyo naba narakaye ko bitatuma ntashyukwa? Ntago wagira ubushake. Njyewe se? Banza ugashiraho. Ubundi Ni mirongo ninde itanu. watumye menyana nawe ko? Se ngo Koko none buri gihe koko Wayabonye? none ndeba. Umusaza ufite amafaranga. Wayabonye? Kuri yamamare. Yamamaye, tureba. Njyewe none ubwo sinabona. Reba hariho miliyoni zingahe? Cyane menshi. Aha murahuza rero vije. Mbo Sawa, numva genda. rero inzara igize. Wibuka gushaka indaya nawe wisanyure. Tugende mu bibesha. Burase. Ntabwo njyewe uri kumvugisha Turi jyewe. kumwe, turi kumwe. Jya imbere. Umusaza turi kumwe. Wayanze, nshaka indi. Mwumvikane cyangwa mugwane. Umva, nshakira indi ndaya, ndabona iyi itabishaka. Igende ndayo. Nshakira indi ndaya. Harara uganye gahambira. Ndinde unshakira indi ndaya. Muze, hagarara, ari amafaranga ntiyancika, kahagarara, hagarara.